Hello guys, uyu munsi tugiye kuganira ndimo ndakora sporo nk'ibisanzwe. Okay, uyu munsi kirere kimeze neza ngaha hantu muri park ni hanini cyane. Sinzi ko nahabereka hose, ariko ndagerageza mbereke uburyo hateye. Ni ikibuga kinini cyane. Ese dukomezanye, ndagenda mbereka ahantu hose ukuntu ibintu byose bimeze. Ni ahantu heza hatuje, usanga hari hakurya hari blue, naho bakinira tennis. Hari abantu barimo barakina iyo ngiyo. Ndeba uburyo namanuka. So turagenda tuganira rero. Ntabatsindiye, mfite ibintu nshaka kugira ngo mbabwire, ibimenyetso bifatika byerekana yuko umukobwa arimo araguca inyuma. Umukobwa uguca inyuma mu by'ukuri kuko hari impamvu. Mbere yuko mbabwire ibimenyetso, ndaza mbabwire impamvu zishobora kuba zitera umukobwa uguca inyuma. Umukobwa kenshi aguca inyuma kuko hari ikintu agiye gushaka hanze. Hari ikintu mu by'ukuri yaburaga muri uwo mubano wanyu. Yeah guys, nkuko nabibabwiye rero, ndashaka kugira ngo mpere ku kintu gishobora kuba gitera umukobwa kuguca inyuma. Hari ibintu navuga bigera nko kuri bitatu bitera akenshi. Ikintu cya mbere ni uko ashobora kuba icyizere kuri wowe gishobora kuba cyaragabanyutse. Ibi bikaba ari yo ntandaro yo gutuma aguca inyuma kuko atakwizera, kuko hari ibintu ushobora kuba ukora ariko ntibimunyure muri makeya. So icyo ni ikintu cya mbere, kuba afite kutakwizera. Ikindi ahangaha gishobora kuba kibitera, ashobora kuba yarakubonye umuca inyuma, noneho we icyamushimisha kuruta byose ni ukubona agiye nawe akaguca inyuma, agasa nkaho ari kwivanja. Icyo nacyo ni ikintu nakubwira yuko gitera yuko umukobwa kuguca inyuma. So abikora bitewe n'uko ashaka kugira ngo yivanje. Ikindi gishobora kuba kibitera, ashobora kuba abikora kubera yuko utamwumvira ibintu ashobora kuba akubwira byose muri makeya, utabiha atansiyo cyangwa se utamwumvira. Yeah guys, nashaka kugira ngo mbageze hano murebe n'utu tunyoni niba ari utubata, kugira murebe ukuntu tumeze. Tuba tuza dushaka kugira ngo dusabe ibiryo cyangwa se umuntu agire icyo abihereza. Nkunda kuza kwicara hano akenshi iyo ndimo ndashakisha ho kunezeza ijisho ryanjye. So mba nirebera aya mazi. So ni parke nini iri mu gace dutuyemo, usanga harimo ibintu byinshi cyane. So sinzi iki niba ari ikigore n'ikigabo, hano no. Iyo umukobwa abona yuko mudafite ibintu byinshi muhuriyeho, akabona undi muntu mu by'ukuri bahuje nk'ibintu bakunda bombi, iki nacyo ni kimwe mu bintu bishobora kuba byatuma aguca inyuma. Ariko nakubwira yuko hari abantu bamwe na bamwe baguca inyuma b'abakobwa bafite iyo ngeso yuko bacana inyuma, bitewe n'uko niko barezwe cyangwa se niko bameze, nta n'ikintu na kimwe ushobora gufungura kuri bo. Nkubona iriya view nayo ni nziza cyane. Abantu bicaye hariya barimo barareba amazi, gusa rimwe na rimwe ni ngombwa yuko umuntu yicara
akareba uburyo wanezeza ijisho ryawe ya ikimenyetso cya mbere ahangaha nababyira kigaragaza yuko umukobwa ari kuguca inyuma nuko agabanya kukuvugisha cyangwa se communication yose ukabona biragiye kandi mu bintu bigutunguye ntabwo waruzi yuko mu byukuri arahinduka nk'ukuri kubibona so niba ubona yuko uburyo yakuvugishaga bitangiye guhinduka umunsi ku wundi icyo ni ikintu kikugaragariza yuko ibintu byatangiye gufata iyindi ntego ikintu cya kabiri ahangaha uzabirebera mu marangamutima ye niba uzi neza yuko mwari mumeranye neza cyane ibintu byose ari amahoro ariko kuri ubu ngubu niba unamwegereye niba unamukozeho niba you know hari care umuhaye urabona yuko atangiye kuba uncomfortable ibintu byose umubwira cyangwa se washaka kumwegera icyo ni kimwe mu bintu bizaguhamiriza ijana ku ijana yuko ibintu biri kugenda bihinduka umunsi ku wundi ya so icyo ni ikintu ugomba kureba cyane feelings ze uburyo zigenda zihindagurika ugereranyije n'ukuntu yari ameze mbere ikindi kintu ahangaha cya gatatu kizakwereka yuko umukobwa arimo araguca inyuma ni uburyo uzareba atangiye guhindura imyambaro ye so kode y'imyambaro ye nubona itangiye guhindagurika ni ukuvuga yuko hari ibintu byinshi cyane birimo biragenda bihinduka ushobora kuba munabana no mu nzu kuri ubu ngubu ukabona yuko atangiye gusohoka mu nzu kwitunganya biri ku rwego rwo hejuru cyane ugereranyije n'uburyo yari ameze mbere iki ni kimwe mu bintu biguhamiriza yuko hari impinduka ziri kugenda ziba cyane bitewe n'uko ari kwigaragaza muri ubwo buryo so kode y'imyenda ye arayihindura cyane ya kuko ushobora kuba yabonye umuntu urimo uramwakira hanze cyane cyangwa se ashaka kugira ngo yigaragaze umukobwa azirinda bishoboka byose yuko wakwegera telefone ye icyo ni ikimenyetso simusiga kizakwereka yuko ibintu byafashe iyindi ntera telefone ye mu by'ukuri nihagira n'umuhamagara iri iruhande rwawe azagerageza ayisamire hejuru hakiri kare kugira ngo utayikoraho cyangwa se wanayifata azagerageza kubwira yuko hari ibintu byihutirwa ashaka kureba muri iyo telefone kugira ngo utaza kwinjira mu bintu byinshi cyane bishobora kuba biri muri iyo telefone telefone rero ni ikimenyetso nacyo simusiga kikugaragariza yuko hari ibintu bitagenda neza kandi ugomba gufunguka amaso ukabireba hari ikindi kintu nari nibagiwe cya nyuma akaba ari cyo ngiye gusoreza iyo umukobwa ari kuguca inyuma inshuti ze zirabimenya iyo zimaje kubimenya ni kimwe mu bintu bigufasha kumenya uburyo umubano wanyu uhagaze izo nshuti ze zose zizagerageza zigucikeho nizimara kugucikaho uzagenda ubibona yuko umubano wari ufitanye nawe uri kugenda ugabanyuka umunsi ku wundi so babikorera iki sasa wakwibaza icyo kibazo kuba inshuti ze zose ubona yuko zigucitseho baba bafite ikintu cy'isoni bagatangira kugendera inyuma cyane bitewe n'uko badashaka ko wagira icyo ubabaza ku buzima bw'uwo muntu mwakundanaga nawe so ntabwo bashaka kugira ngo bahure n'icyo kimwaro bahishure n'ayo mabanga burya inshuti ngo inshuti nzima ni kubikira amabanga so niba bari inshuti ziri close cyane icyo bazakora ni uko bahisha ayo mabanga kandi bakakugendera kure ya nibyo bimenyetso rero narimba afikiye uyu munsi mu by'ukuri bikugaragariza yuko umukobwa arimo araguca inyuma kandi akabikwereka mu by'ukuri mu buryo bworoshye so kuri wowe ni ukugomba kumenya kuki iki kintu kiri kuba ukamenya impamvu zacyo ya waba ufite se nawe ibindi bintu ushobora kuba uzi cyangwa ubona iyo umukobwa atangiye kuguca inyuma uburyo yigaragaza behavior ki agaragaza wabidusangiza aho ngaho muri comment nibyo narimba afite uyu munsi rero nizere yuko
haruwo biraza gufasha kandi niba bigufashije wibuke uhe thumbs up iyi video ikindi usharinge n'inshuti zawe ya turi kumwe naho utaha ciao ciao bye bye.